dukomereje mu somo ry'ijana na kane tugezeho mu gitabo cya tawhid twigiramo, aho tugeze ku cyo bita ma manzilatul quran min al kutub al muqaddasa. Tugiye kureba umwanya quran ifite tuyihuje na biriya bitabo byitwa al kutub al muqaddasa, ibitabo bitagatifu. Nkuko bavuga ngo bibiliya ntagatifu, tawurati ntagatifu. Nuvuga ngo ese quran ifite uwuhe mwanya tubigereranyije na biriya bitabo? Biriya bitabo ni ibitabo Imana yamanuye. Naam. Ako iyo tuvuga ngo ni ibitabo Imana yamanuye, tuba tuvuga bya bindi bitahinduwe. Nibyo turiho al aslu, bya bimwe biri aslu, bimwe biri original, mbese kumwe Allah yabimanuye. Apana bino bahigiye bandika bindi. Ese biriya Allah yamanuye bindi bitari quran byayibanjirije, quran ifite uwuhe mwanya tubihuje nabyo? Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala muri quran muri aya iboneka muri suratul maida aya 48, Allah yagira ati وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه. التي وأنزلنا إليك الكتاب بالحق وهو محمد صلى الله عليه وسلم تكاكما نري قرآن تكاكما نري جتابو أرجو قرآن جتابو شكري. Iki gitabo cyaje gushyira mu kuri no gushimangira kwemeza ko ari ukuri ibyaje mu bitabo byakibanjirije muri Tawrat, muri Injil, muri Zabur, muri Suhuf. Quran yaje gushimangira ko nayo ari amagambo y'Imana ariye, yani musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab, bila bitabo byose byakibanjirije. Hanyuma noneho wa muhayminan alayhi, muhayminan alayhi bisobanuye iki? Qala ahlu tafsir, abamenyi ba tafsir baratubwira, uramutse urebye muri tafsir Tabari muri volume ya 10 kuri page ya 378, wakadhalika urebye muri tafsiri ya Qurtubi muri volume ya 8 kuri page ya 224, wakadhalika muri tafsiri ya Ibn Kathir muri volume ya 3 kuri page ya 127. Basobanuye iri jambo muhayminan alayhi. Ese kuki Imana yise Qur'an muhayminan alayhi? Muhayminan alayhi bisobanuye iki? Ay mu'taminan wa shahidan ala ma qablahu min alkutub. Nukuvuga ngo Qur'an yaje no kuzuza bya bindi bitavuze muri biriya bitabo byabanje. Nukuvuga ngo ibyo Allah atavuze muri biriya bitabo Qur'an yaje kubyuzuza. Turi kumwe? Qur'an iza ari n'umushahidi ihagararira biriya bitabo byose byayibanjirije. ومصدقاً لها إذا نشر مكري إبجاي بانجري جبا كوري بتوجيه الله سبحانه وتعالى نما جامري مرا مجامبي الله تبغى مكوي أميرا. يعني بسوانيتي يصدق ما فيها من الصحيح. قرآن ياجي قشي مانجرا إبجاي مري بلا بتو بجوكوري كنت تبغى مكوي أميرا كرو كوري وينفي ما وقع فيها من تحريف وتبديل وتغيير. إذا نقط كوري كاكو تتغوى مكوي أميرا إبجاي بانجري ينجري مري بلا بتو إمام يا مانوي. ibyo niyo jambo muhayminan alayhi. Turi kumwe bayisilamu. Qala ibnu lqayim fi lsawaiq lmursala, ibnu lqayim rahmatullahi alayhi mu gitabo cye assawaiqu lmursala muri paji ya mbere urebye kuri mubabare muri volume ya mbere urebye ku rupapuro rwa 215 muri icyo gitabo aratubwira ngo attahrif, iyo havuzwe guhindura kwabaye muri biriya bitabo byabanjirije Quran, هو العدول بالكلام عن وجهه وصوابه الى غيره. نوبرجا بان بافتا جاما جامبي مانا فوزيمو بكايا كورا كوكوري كواي وكيشيرا ميبي اندي بيتالو كان ينوكوري كواي الله يشيزيمو. وهو نوعان بياكور غاغا مورجو بيري ورجو غامبيري تحريف لفظه umuntu yashoboraga kuba yafata ibyaje muri biriya bitabo byabanjirije Qur'an nka Injil na Tawrat agahindura completely ijambo akivugira irindi ritandukanye n'iryo Imana yavuzemo. Ubwo ni uburyo bwa mbere bwo guhindura bwabaga. وتحريف معناه ubundi buryo bwabaga ni uburyo abantu bahinduraga ubusobanuro bw'ijambo bakarisoma nk'uko Imana yari kizemo ariko bakisobanurira ibyabo bigenanye n'amaranga mutima yabo. wanawan ma'khudhan min al-asl 'an al-yahud, ubu buryo ko ari bubiri bwose ahambere dusanga bwakozwe cyane bwakozwe n'abayahudi muri Tawrat. Abayahudi banditse Talmud, Talmud ni igitabo abayahudi banditse bashaka gusobanura Tawrat, ariko bacyandika bafite umugambi wo guhindura no kugira ibyo basiba burundu mu byo Imana yashyize muri Tawrat, ahubwo bo bivugira ibyabo babyitirira Allah nko kuvuga ko abamalayika ari abakobwa b'Imana. Ibyo byaje muri kiriya gitabo cya Talmud, abamalayika banditse babeshyira Allah subhanahu wa ta'ala. Turi kumwe abayisilamu, bityo rero
قرآن ياجي مهيمنا عليه، مهيمنا عليه بصوانيك مؤتمنا وشاهدا على ما قبله من الكتب ومصدقا لها. قرآن ياجي كوزوزا إبيا إبتوزو يهرية نوكو تكيريكا وكوري نوكو شيما أنجلا نوكو هقر نوكو مشاهدي كوري بلا بتاو بجاي وانجلي جاكو ري بتاو بجاو فيكو الله سبحانه وتعالى كان قرآن زا يصدق ما فيها من الصحيح. Qur'ani ntiyaje ngo byose bivuge kubira bitabiri mari zero, no yaje kugira ngo itwereke ngo ibi birimo n'ukuri mubyemere, ariko nanone iza inatwereka ngo ibi nibyo biyongereyemo mubyange ntimukabyemere. Ndakeka yibashe kuba byasobanuka. Wayahkumu 'alayha bin nasakh, Qur'ani yanaje kugira ngo igire amategeko yaje muri bira bitabo ariko ihindura ikuraho Burundi duhandi. Urugero muri Tawrat hajemo ngo والسن بالسن urugero niba umuntu akuye mu ndiri iryinyo nawe arategata umukuremo iryinyo. No muri injili hajemo ngo niba bagukubisa urushya no kutama ry'iburyo urahindukira n'iry'umuso bari kubite. Ariko Qur'an ntabwo ari kwivuga, Qur'an yaje sasa ibihindura ibyo. Nuva ngo hari ibyo Qur'an yaje gukorera icyo bita an-nasakh, gukuraho burundu iduhandi mategeko yandi. Muri mu Islam, muri sharia y'uIslam dufite ibyo bita ahkamul jinayat. Ese umuntu wamukuye iryinyo uri kuye akora iki? Nihe dia atanga? Nikiye kiratanga? Ese umuntu akomerekeje undi ku mutwe? Nihe dia atanga? Ese umuntu akuye mu ndi jisho? Nihe dia? Nikiye kiru atanga? Iyo ni Qur'an yacu yaje bitwereka. Bitandukanye n'ibiri muri Tawrat, kuko muri Tawrat wakuragamo umuntu iryinyo warategaga nawe bakarikuramo. Wakuramo umuntu ijisho bagakuramo iryawe. Wakwica umuntu nawe bakakwica. Ntabyo kureba ngo wamwishukina, wamwisha accidentally mu buryo bwa accident, wamwishe umwicishije kidasanzwe kica, wamukanze urugero adapfa na wamukanze arapfa na utari ubigambiriye, bo ntibarebaga gusa wisha umuntu nawe uricwa. Urugero muri Tawrat hajemo amategeko yuko tauba y'abantu ba Musa kugira ngo Imana ibabariye nuko bagomba kwicara bose, buri umwe yice mugenzi we, barwane bicane bose bashire. Iyo ni tauba yabo bakoraga, ariko ntabwo ariko Qur'an yaje. Qur'an yo mu byo yazanye nasakh, ibyo yarabiduhinduriye. Iratubwira ngo niba wakosheje icuze ku Mana simpaka kwicana, niba wagize gutya haranduva ngo harandi amategeko Qur'an yazanye, noneho azakuraho ariya mu bitabo byayibanjirije, aribyo bitwa an-nasakh awi taqrir. None Qur'an yaje ifite nayo ishyigikira, hari ibyaje muri Tawrat no muri Injil, Qur'an yaje n'ubundi ishyigikira natwe ngo dukomeze tubikore. Urugero abantu ba Musa barasaraga, abantu ba Isa Yesu barasaraga, na Yesu aratubwira ngo Allah subhanahu wa ta'ala atubwira ati muri suratu Maryam, muri suratu Maryam kuri page ya gatatu ndibagiwe kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya qala inni abdullah. Isa yarabavugisha arabwira ati ngewe ndi umugaragu w'Imana, atani ya alkitab, Allah yampaye igitabo aricyo Injil, waja'alani nabiya, yangize n'umuhanuzi intumwa ye, waja'alani mubarakan aina ma kuntu, Allah subhanahu wa ta'ala yangize n'umunyamigisha aho nzaba ndi hose, wa awsani bis salati. Urabona ko Isa yahawe gusari, natwe kandi turasari. So hari amategeko yaje muri biriya bitabo, ariko na Qur'an iza n'ubundi yashyigikira nko gusari, natwe turasari. Isa aravuga ngo awsani bisalati wazaka, barasaraga bagatanga na zaka, natwe turabifite ibyo. So hari amategeko Qur'an yaje ikuraho burundu mu bitabo byabanje, hari nayo Qur'an yaje ishimangirira yarashyigikira, natwe dukomezanya nayo. Walihadha yakhda'u lahu kullu mutamassikin bil kutubi al mutaqaddima mimman lam yanqalib ala aqibai. Niyo mpamvu rero abayisilamu, iyo umuntu wese wize uzi ukuri kwaje muri biriya bitabo byabanje asomye Qur'an, wallahi aca bugufi akanyenyekeye akavuga ati iki gitabo kirahambaye cyane. Kama qala tabaraka wa ta'ala, nkuko Allah bivuga muri Qur'an avuga ati alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun wa idha yutla alayhim qalu amanna bih innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin. Muri suratul qasas aya ya 52 kugera ku ya 53 Allah aratubwira ati alladhina atainahumul kitaba min qabli, baba ndi twahaye igitabo abayahudi n'abakristo, twamanuriye ibitabo tubahereza injil, tubahereza tawrat mu miryango yabanjirije muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, hum bihi yu'minun, iyo qur'an nabo barayemera, barayemera pepepe.
وإذا يتلى عليهم نيو بيسوميوي وقسمي القبري مري القرآن قالوا آمنا برفقتي آمنا به تقاري ينجي إنه الحق من ربنا إبيري كفوغا مري تجيتابو تشانيو تيا القرآن نيكو كوري كفوية كمانا ياتو كمري زواجو إنا كنا من قبله مسلمين كاني تكيجي هكيو ستقوى وزيتورا بإسلام haraba n'injidini gutyo kugiye cyamutume basomeye Qur'an barashimangira bavuga ati wallahi tubaye abayislam tubaye abayislam nyuma yuko bari barasomye muri za injili no muri Tawrat basanga Qur'an ni amagambo y'Imana kuko ari gushimangira biriya anabereka kuri kwibirimo hada wallahu a'lam.